Ikamusize kandi inkomeze kwifuriza kugubwa neza cyane hano Sura tandukanye nge nitwa Nike uwingabiye hanyuma mwe mu nkuru ziri kuvugwa cyane hano mu Rwanda mu myidagaduro ni umukobwa uzwi nka Bijoux Aline Munezero rongiye kuvuga mu rukundo ntagiye gishize imita yambitswa yisubije ndetse na nyuma byavuzwe ko yambitswa indi meta nimba ntibeshye kuri ngo umukobwa rero yamije no kwari mu rukundo n'umuhanzi witwa Lionel Senore umwe mu bakomukanye mu ryango kwa Senore uyu nyuma y'amezi make yamitswe imita kaza gutangaza ko yaje kuyisubiza Munezero rino zimwe Bijoux muri sinema nyarwanda yongeye gushimangira ko ari gukunda noneho n'umuhanzi witwa Lionel nawe wari wambitse imita indi ngumi mu ntangiriro za 2020 muri kanama ya 2020 ubwo Bijoux yambitswe imita mu rubyiruko n'umusore witwa Bijoux Benjamin bitegurwa kurushinga gusa biza kurangira bidakunze ku babana nyuma yuko ibyo kubana batabashije kubikomeza Bijoux yatangaje ko yasubije imita umusore wari waye mwambitse kuko hari ibyo basanze ibitagikunda cyangwa se bitagikunze yuko babana nyuma y'uyu musore niba nibuka neza indi nkuru yavuzwe ko yongeye kwambikwa imita n'undi musore n'urongo akunda icyo kuri ntiyajya mwitangazamakuru kuri ubu rero noneho uyu mukobwa binyije ku mbuga nkoranyambaga Bijoux amaze iminsi agaragaza ko ari mu rukundo n'umuhanzi Lionel Senore usanzwe atuye I Burayi icyakora ko nubwo akaba ari mu Rwanda atangira gushyira umusore ku mbuga nkoranyambaga Munezero yanditse yasize amafoto menshi agiye atandukanye ndetse akanyindashaho amagambo menshi cyane agaragaza ko ari mu rukundo n'amagambo yakurikije udutima tugaragaza amarangamutima y'abakundana ico nyishyiriye uyu mukobwa akunze gushyira amafoto ku mbuga nkoranyambaga ariko n'uyu musore muri ino minsi aba benshi bavuga bati uyu mukobwa ari mu rukundo kandi ko kanandika n'amagambo nk'ayo umuntu nyine mu rukundo kuri tariki 10/2020 no kuvuga uyu munsi nibwo uyu mukobwa yatunguranye avuga amagambo akomeye n'uragaragaza ko ari mu munyenga w'urukundo burundi n'uyu muhanzi aho yagize ati gukunda ntacyo bimaze igifite umumaro ni ugukundwa atari kiruta byose ni ugukunda ukanakundwa ati ndagukunda Lionel Senore Lionel Senore atangiye kuvuga mu nkuru z'urukundo na Bijoux mu gihe umusore uri mu muziki gakondo yararutse nawe kwambika imiti nkumi yitwa amahoro anazi ariko nabo ibyabo ntawe uzaho byarangiriye uyu mukobwa wambitswe imita na Lionel yamenyekanye ubwo yayiyamarizaga muri Miss Rwanda 2014 ni imita y'umusore yambikiye umukunzi we mu rigi muri gashyira 2020 cyakora kuva icyo gihe nta yandi makuru y'urukundo rwabo yongeye kuvugwa inshuro nyishiro Bijoux kuri ngo ubukiye ko ari mu rukundo n'uyu musore Senore abajwe n'itangazamakuru ku bijyanye n'urukundo rw'uyu musore usanga adakunze kuvuga cyane ngo avuge ngo turi gukundana byanya bya couple couple ahubwo agatangira nk'aho ndavuga bati turi inshuti zisanzwe aho benshi bagira bati n'ubundi n'abandi nuko byatangiye rwo kurindi ruhande hari n'abantu babonye ino nkuru bakavuga bati Bijoux cyangwa se Senore wasanga hari umwe muri bo uri muri twikira icyakora nyine amagambo meza amafoto bari kumwe ni ibintu bitari kubura ku mukono nyambago z'uno mukobwa aho benshi bagira bati yongeye ko ndi mu ngundo no bakundana iyi ni Bicu TV nawe ngiye nitwa nikwingabiye kuri subscribe n'utari kubura kugira ngo ubyo na byinshi bitandukanye ndukomeze kugeza ho buri munsi ibihe byiza.